Yes, alright, ladies and gentlemen, uyu munsi rero tugiye gukora ikiganiro cy'ubwenge, ndetse cyane ko mubimenyereye yuko ino ari ya channel y'ubwenge, nayo ubwayo iba yarakozweho subscribe n'abantu b'abanyabwenge. Uyu munsi tugiye gukora ikiganiro cy'ubwenge mutigeze mwumvaho, ndetse ari nayo mpamvu mbabwira ngo mubanze murebe aho hasi niba mwarakanze subscribe, kugira ngo tujye tubana mu biganiro bya buri munsi, kuko ibiganiro bigiye kujya bica kuri ino channel ni ibiganiro by'ubwenge wakumva ukagira ikintu wigiramo, ndetse kubibagezaho nawe ari umuntu usobanutse. Yeah. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku kiganiro nakita urushako. Ndabizi inkumi n'abasore ubu ngubu bacyumva yuko ari urushako bahise bahunga, cyangwa se bahise bumva ko ari ibintu bitabareba, ariko kandi nibo bakagumye hamwe, ni mwebwe mwakagumye hamwe mukumva neza ibijyanye n'urushako, kugira ngo muzagihe nikigera muzabe muzi ukuntu bigenda, kuko mwabyumvishe kuri channel ya Joy B Entertainment. Ndetse mbere yuko twinjira muri iki kiganiro, reka mbanze mbibutse gukanda subscribe kureba niba mwarakanze subscribe kuri ino channel ya Joy B Entertainment, kuko 95% ry'abareba ibiganiro bica kuri ino channel ni abantu batakanze subscribe. Kandi gukora ibiganiro nk'ibi ngibi, mwa bantu mwe, ntabwo ari ibintu biba byoroshye, ari nayo mpamvu muba mugomba gukanda subscribe, mugakanda na share, ariko cyane cyane mugakora na comment, mukandika comment, mukavuga muti: "Ahangaha ibintu ntabwo bigenda neza," cyangwa se "bigenda neza, hari akantu mwakongeyemo," cyangwa se mukanashima niba hari icyo gushima. Ya, reka mbanze rero mbabwire ngo murebe aho hasi, turafata amasegonda 3 yo kugira ngo mubanze mukande subscribe, kugira dukomeze n'ikiganiro cy'uyu munsi cy'ubwenge. Ya, reka tubanze dufate amasegonda 3. Ya, nizere ko mwarangije gukanda subscribe mwese, ndetse nongera mbabwira izina ryanjye yuko ngiye kubagezaho ikiganiro nk'iki ngiki. Nitwa, ku batanzi ariko sinizera ko mutanzi, nitwa Joy B. Joy B akaba ari njye mubana nawe, cyangwa se mugiye kujya mubana nawe umunsi ku wundi kuri ino channel ya Joy B n'ubundi Entertainment, channel yanyu, channel igiye kujya ibinoza, channel yari isanzwe inabinoza. Ya, reka twinjire mu kiganiro nyirizina.